Mwiriwe nanone tubahaye ikaze muri Samtech Immigration World Visa. Turabasuhuje bitewe n'ahantu abantu muherereye, bamwe aho muri kubyuka ni mu gitondo, bitewe n'ahantu muherereye mwese turabasuhuje. Mu buryo busanzwe rero uyu munsi twifuje kubabwira uburyo butandatu ushobora kujya muri Amerika binyuze muri visa zemewe, ndetse n'ubundi buryo burindwi ushobora kujya muri Amerika binyuze mu nzira zitemewe. Ahangaha rero wakwibaza ngo bimeze bite? Inzira esheshatu, icyo twita illegal entryway to United States of America. Iya mbere ni take action, aho ushobora kujya muri Amerika binyuze mu buryo bw'amategeko cyangwa uburyo bwemewe, cyane cyane nk'icyo dukunda kwita cya human rights. Aho ngaho niho tubonaho ubu buryo bw'impunzi tubifashijwemo na HCR. Ikindi ubundi buryo rero nubwo bita family based immigration work visa, iyo nayo ni visa ushobora kujyayo muri Amerika ugendeye ku bantu bo mu muryango wawe, ba siblings, abavandimwe, ndetse n'icyo twakwita ngo ni family unification, kuba wakwijoininga cyangwa wakwisanga kuba gize umuryango wawe bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bamaze kubona ubwene gihugu. Ikindi indi visa turi buvugeho niyo bita student visa, aho ushobora kujya muri Amerika ugiye kwiga bisanzwe, then nyuma ukaza guhabwa iyi visa ubwene gihugu bwo citizenship yo kuba muri Amerika. Angaha turavuga ku kintu kiri training, avuga ngo Trump ari guteganya guhereza umuntu wese uri kwiga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kumuhereza visa green card, akaba umwene gihugu, nta gahunda yo kuba yataninga back at home country, kuba yagaruka mu gihugu. Ibyo ngibyo rwose wasoza kwiga bakaguha akazi ugakora, bakaguha n'ubwene gihugu. Kuri tutari twava hano kuri student visa, hari niyo bita F, zirimo amoko abiri. Harimo F visa, normal student, umunyeshuri ugiye kwiga bisanzwe, hakaba niyo bita M visa. Hari F visa y'umunyeshuri ugiye kwiga bisanzwe, programu ziri academic, ndetse na niyo bita M visa ku munyeshuri ugiye kwiga muri USA ukijyanye n'icyo bita vocation studies, ku mashuri y'imyuga cyangwa y'imihamagaro. Cyane cyane ubwo twavuga nk'ari amashuri umuntu agenda kwiga, hari kampani cyangwa ikigo runaka kimusponsorinze. Ikindi hari iyo bita investors visa, at least aho bagusaba kugaragaza nibura kuri ufite ibihumbi 500 by'amadolari y'Amerika kugira ngo ubashe kujya nka rwiyemezamirimo. Izo n'uburyo umuntu ashobora kujya muri Amerika biciye mu buryo bwemewe buzwi. Ikindi ni uburyo bwo kuba wagenda ugiye gukora, ibyo nabyo byaba akandi kazi, byaba visa iyo bita H1B. Iyindi visa ishoboka ushobora kujya muri Amerika ni visa bita asylum seeker, aho ushobora guhabwa ubuhunzi, ukagenda nko muri Amerika wagerayo ukidekarara nk'impunzi bakaguha ubwene gihugu. Iyo ngiyo rero biragoye ku munyarwanda kuyikoresha, kuko byagorera kuvuga ko uri impunzi kandi nta kintu nkeka ko waba uhunze mu Rwanda, ibintu ari amahoro. Gusa wenda hari abantu bajya biteramo braga, teketse tugiye tukavuga ko turabatinganye. Ibyo ngibyo ariko ndumva ntabwo umuntu wajya kwiyatura icyo kintu atari we. Cyo kuza hari ababikora kubera icyo twita ngo ni amaco y'inda, cyane cyane nk'abantu benshi muri kiriya gihe, muri no manda ishize ya Biden yari yarakomanyirije igihugu cy'abaturanyi cya Uganda, kubera ko Yoweri Museveni yanze, perezida wa Uganda yanze itegeko ry'abatinganyi, araryanga neza, bituma hari ibintu byinshi bahagaritse ku nkunga. Nyine uzi ko Amerika igihugu batabanye neza, hari ibyo gikupa nyine kigashyiramo akantu kigakupa. Ibyo ngibyo bagira ibyo bahagarika, ariko abantu benshi kuri ubu ngubu bari gusebura kubera ko hariho Trump, kandi Trump ibyo ni business, mu bazi bya economy, by'imitungo, by'ubucuruzi, ariko iby'amatiko y'abatinganye n'iki byo bimukuremo, ibyo ntabikozwa. Nubwo buryo rero twifuje kubabwira. Noneho izindi nzira twifuje kuba twavugaho cyane cyane kuri uno munsi ni inzira zirindwi zitemewe, ariko abantu benshi bakunda gukoresha byinjira muri Amerika.
nka discrimination yacu ntabwo turi gushishikariza abantu kuzinyuramo ngo twumve neza, ahubwo icyo dushaka ni ukuvuga ingaruka consequences zishobora kuboneka muri izo nzira, kugira ngo n'abantu bashobora kuba babinyuramo ariko banyuramo bazi ibyo bintu ko bihari. Icya mbere harimo kuba wafatwa ukadipotinga ukagarurirwa mu gihugu cyawe, ubwo urabyumva iyo ugaruwe ni gutya, mwabyumvishije. Ikindi, abantu benshi hakunda kubamo impfu nyinshi zitandukanye. Urugero, ushobora kugenda ufite abana batoya nk'abana nka 5, ukazagera muri Amerika usigaranye abana 3 abandi 2 bose basigaye mu nzira kubera ubukonje, inzira munyuramo, amatano, abicwa n'inzara. Byo birashoboka cyane kuko izo ni inzira abantu banyuramo, kuko hari abantu bishyuye abo bita ngo ni abayotsi babambutsa, ariko bakabambutsa mu buryo aho ngaho bakora icyo bita violation of human rights, nta byo kwita ngo kuba umuntu iki, aho ngaho biba bigoranye cyane. Inzira ya mbere rero abantu banyura, ushobora kunyuramo winjira muri Amerika, niyo bita Mexico border, crossing Mexique border. Abo bita abakayotsi nibo bashobora kugufasha wambuka uri gukorosinga ubwo muri iyo nzira. Ikibi cy'iyo nzira rero ibiri hive guided, irinzwe cyane, aho iyo muri kwambuka muri iyo nzira bamwe bashobora kubarasa cyangwa habahirasana, kuko urumva ntabwo byabura niba abantu bari gushaka abantu mwabishyuye bashaka kubinjiza mu gihugu, n'igihugu nacyo gifite patrol rindi ubusugire bwacyo, abantu bashaka kukinjiramo biciye mu nzira zitemewe. Icyo gihe rero hakorwa iki? Ubwo mwebwe muba muri kwakitinga nk'abakiriya, babashyiramo hagati, imodoka z'ababatwaye cyangwa bambutsa abo bakayotsi bakajya imbere, abandi bakajya inyuma. Ubwo iyo bahuye n'abashinzwe umutekano ba gavumenti habaho kurasana, utsinze undi nyine bakabambutsa. Ubwo rero niyo mpamvu twavuze ati ushobora kugenda ufite abana 5 ukazagezaho 3, kuko urumva niba bibaye gutyo hashobora kubamo impfu zitandukanye. Isasu ushobora guhushwa ugasanga rifashe muri ya modoka y'abakiriya. Hari n'igihe mushobora no kumara mwari mwiteze nko kugenda nko muri iryo joro, hakabaho patrol ikaze bigatuma mutagenda mustayinga aho ngaho iminsi mutateganyaga. Ikindi, indi nuza ya kabiri, turavuga iyo bita Canadian border. Yo iba iri straight as this guided, ni inzira yo iba iri yoroshye cyane ugereranyije n'izindi nzira unyuze uri kuva muri Canada, aho bisaba kugira ngo wiripotinge, self report, ukiripotinga ku bashinzwe umutekano baho ngaho, byo bakabireba bakaguha uburenganzira bwo kuba wakwambuka, kuko aha ngaho utiripotinze ku mipaka haba hari amasenyenge, amasensa, amakameras yo ashobora gucapturinga information cyangwa isura yawe akayitanga, ariko biba byiza iyo wiripotinze nk'aho ngaho ngo bakaba bakureka ukambuka. Indi nzira turi buvuge niyo bita Florida Maritime border. Abantu benshi hano rero bo bahambuka bifashishije amato, bari kuva muri Caribbean, ni igihugu cya Caribbean, ndetse bo bahava binjira muri Amerika. Abandi nabo bambuka bava muri Cuba cyangwa bakava muri Bahamas, aho nizo nzira bashobora kwambukamo bazamuka bajya muri Amerika, kuko aho ngaho biba muri mayiro nkeya cyane kuva muri Cuba ujya muri Amerika. Ubundi buryo rero twavuga aho ngaho cyane cyane tutarahava, benshi bifashisha ayo mato y'abarobyi cyangwa bakifashisha ba owner border, abanyura ubwato kugira ngo babambutse. Indi nzira niyo bita ni undi mupaka wa Russia border. Abenshi bakunda kwitwikira kunyura muri cya gihe cya winter cy'ubukonje cyane, abantu babibereye mu mazu n'abashinzwe umutekano batabona kuntu bajya kurinda abantu, bakitwikira muri cya gihe cy'ubukonje cyane bw'ubutita bumwe bumeze nabi, abantu bakambuka. Aho ngaho naho haba harimo ibibazo, kuko hari abantu benshi bajya bapfira muri ubwo bukonje, mu rubura, neje ikagukubita ukagagara neza. Urumva rero niba ufite nk'abana, hari umwana utabasha gusuporota ubwo bukonje, ugasanga bimugezeho ingaruka.
nuko nguko biba bimeze. Ikindi ubwo bamwe bava mu Burusiya abandi bakanyura ku cyo bise Bering Strait muri muri Alaska, banyura muri za Alaska bazamuka aho hose niko biba bimeze, bafashijwemo n'abo bita indigenous Yuki people. Sometimes baba bakrosinga around of border. Iyindi nzira niyo bita abanyura muri Samoa. Iyo kuva mu kinyejana cya 20 Samoa na border bo bayigabanyijemo ibice bibiri, bayigabanyamo Easter Samoa ndetse na Western Samoa. No kuvuga ko rero Easter yisanze iri mu burasirazuba bwa Amerika. Ubwo urumva rero gukrosinga hagati aho ngaho, bamwe bava muri West bajya muri East, abashinzwe umutekano sometimes hari igihe birengagiza icyo twita ngo ni blind patrol, bakirengagiza bagatorera bakareka abantu bakiyambukira. Ibindi twavuga na iyindi ahantu abandi bantu bakunda guca niyo bita Virgin Island border, aho nayo igabanyijwemo ibice bitatu: British Virgin Island ndetse niyo bita Spanish Island ndetse niyo bita United Virgin Island, ariyo bakunda kwita Puerto Rica. Ndetse hano abantu benshi rero bakrosinga bava muri United States ya Virgin, abandi bava muri British, aho ngaho akabaho gukrosinga amaboda. Cyane cyane rero abantu baba bashinzwe kurinda nk'iyo mipaka, abo twita ngo ni local authorities, sometime turned blind eyes for immigrants routes. Izo nzira bakazitorera bakazirengagiza abantu bakabasha kwambuka. So nuko nguko akenshi abantu bambuka muri ubwo buryo bajya muri Amerika. Rero kuri ubu ngubu biragoye, kuko n'abantu bari muri Amerika duteganya ko niko babihwiswa, ariko ntabwo turi sure neza ko abantu bari muri Amerika binyuranyije n'amategeko bashobora kubagarura. Ariko inzira zo nta gihe bizabura, kuko kuri ubu ngubu ibihugu byinshi bihangayikishijwe n'aba immigrant binjira mu buryo butemewe, ariho habaye iturufu ku bihugu byinshi. Niyo turufu ubuyobozi bwinshi buri gutsindisha, buri kurishisha. Niba umuperezida agiye kujyaho mu mihigo cyangwa mu kintu ashyizeho, yavuze ko azabasha kurinda ubusigire bw'igihugu, agakumira abimukira binjiramo mu buryo bunyuranyije n'amategeko, aho abari turufu atsindishije mugenzi we, icyo gihe bamuhundagazaho amajwi bakamutora. Ubya wa muturanyi wacu muri hano hafi nawe wavuze ko naramuka abaye perezida ngasarasa Kigali. Iyo nayo yari turufu, yari abizi ko bitamuhira, ariko yarabikoze agera ku buyobozi.